nitwa Uraye neza Anita, aba mpagarariye Romantic Garden. Romantic Garden ni ahantu hari jardin nziza, nabonye ko hari na New Romantic Garden, hari na big tent nziza cyane. Twakira ama event atandukanye, amakwe, amanama se, ni byinshi. Nama parties mato mato. Nibyo koko iyo ugeze Romantic Garden usanga hari ibintu byinshi byiza, hari indabo nziza, mbese abantu baje batugana barahishimira. Twatangiye rwose naricaye njye n'umufasha wanjye, tubona yuko hano ku Gisozi twari tuhafite ubutaka butoya, tubona ko hakwiriye jardin nziza. Tubijyaho inama turabikumva rwose tuyihashyize byaba ari byo. Turayubaka tangira ari ntoya, ariko uko mwabibonye twagiye twagura. Nuko twatangiye Romantic Garden, none abantu bagenda batugana kandi bakabyishimira. Hashize nk'imyaka nk'ine, ntabwo ari ubukwe gusa, ariko ubukwe nibwo twagiye tubona bwinshi. Ariko hari n'abaza kuyifotoreza, ego hari abahakorera ama anniversaire, amanama se, twakira benshi bafite ama event atandukanye. Ubu ngubu dufite big tent, ariko mbere hari jardin gusa. Iyo wabukingaga jardin ubwo nyine ufite nk'ubukwe, umunsi wose nyine wabaga wahafashe. Ariko uko ubizi akenshi amakwaba menshi nko muri sama hari amezi y'amakwe, nibwo tubona abantu buri weekend. Ugasanga kwa gatanu harimo umuntu, kwa gatandatu no ku cyumweru. Ariko hakaba n'amezi amwe ubukwe budakorwa, aho ugasanga nta bantu barimo, biterwa n'igihe. Muri iyo minsi kubera COVID-19, usibye nk'abantu bashobora kuza kwifotoza gusa, ariko amakwe reception ntabwo zemewe, mbese byaduteje igihombo. Ariko dufite icyizere cy'uko igihe nikigera COVID irangiye, abantu bose barafashe inkingo, ubukwe buzongera bukaba, amafete akongera akaba. Ntabwo nyine nubwo twagize igihombo, ariko ntabwo twacitse intege, turakomeza twahakorera amasuku, abantu bakaza bakahasura, n'abifotoza bagafata amafoto. Birumvikana bo nyine bishyura makeya, ntabwo ari nk'ama event manini, ariko abantu bake bake barakomeza bakaza. Igihombo nyine kirigaragaza, kubera ko nimba se twarakiraga nk'abantu, tuvuge nko muri weekend hakaza abantu batatu, kwa gatanu, kwa gatatu no ku cyumweru, ubu hakaba hashize hafi imyaka ibiri nta bakiriya. Urumva ni igihombo kinini pe, kandi ni igihombo nyine kigaragaza. Ubu ngubu usibye kuhakorera entretien, tugakora amasuku, ariko ntago wavuga ngo hari abakiriya baza. COVID igezemo hagati, hari igihe bigeze kwemera abantu ngo nka 30% ko bashobora gukora reception. Ni icyo gihe duheruka abantu bakeye. Umwihariko wa Romantic, dutanga serivisi nziza, abantu abaje batugana bataha bishimye, baduha feedback nziza, bakatubwira ko twabahaye serivisi nziza. Mbese twita ku bakiriya bacu, kandi kuko ibyo dukora tubikorana urukundo. Iyo ukora ikintu rero ugikorana urukundo, ugikunze, cyangwa byakunda kigenda neza. Urugero dufite nk'iyo ukodesheje big tent, tuguhamo intebe nziza, dufite intebe z'amoko abiri uhitamo, dufite za Chanel n'izindi ntebe nziza, dufite ameza nayo y'amoko abiri nayo uhitamo, dufite sonorisation, byose ni ibintu dutanga. Hari inzu nziza cyane abageni bashobora kwambariramo cyangwa se basohokeramo, nko ku madote cyangwa se n'indi event umuntu yaba afite, iyo nzu urayikoresha kandi iteguye neza.
wakoreye hano rero naho muri jardin bisanzwe naho naho hari indi nzu idekoye ku buryo bw'umwe ariko butandukanye n'inzu yo kuri tente dufite parking ihagije nkuko nabibabwiye duhora dushakira abakiriya bacu ibyiza mbere twari dufite jardin abenshi nyine bakaza bakidekorera ariko tuza kugira igitekerezo kugira ngo tubashakire big tent nziza ku buryo bazajya bishi bumva banyuzwe kandi naha muri jardin haba harimo abantu abandi baje batugana ntibasubireyo kubera huzuye usanze muri jardin hano huzuye haba ufite possibility yo gufata muri big tent nibyo kuko abagore benshi harije bitinya cyangwa bakumva business atari ibintu byabo ariko ikintu navuga cyantinyuye ngira umugabo unsupportinga turakorana business aka usibye ko nange nkunda business ariko n'umugabo wanje arabinkundisha kandi nawe arabikunda tugafatanya nyine bikagenda neza mbere covid 19 itaraza byagendaga neza umusaruro warabonekaga ariko nyine byaje kutagenda neza kubera covid ntago yenda byoroshye kuvuga ngo twinjizaga amafaranga ya naya kuko biterwa nuko umukiriyaje cyangwa na event yariyo ibiciro bigenda bihinduka yenda sinzi niba twaratangiye dufite hano bikarangira n'ubundi twarahaguye birumvikana koko ko twarungutse nubwo yenda guhita mbara pourcentage bitanyorohera ariko rwose twagiye twagura yego ntiyaba habusemo nuko hari igihe umuntu aba afite credit za banki ariko niyo burya ubasha kwishyura neza kandi n'ibikorwa bikaguka buraya inyungu iba yabonetse imbogamizi twahuye nazo ni uko twari dufite hatoya mbere yari hano jardin gusa izi jardin ebyiri noneho abakiriya bajya baza ari benshi bagasanga hari booked noneho tuza kongeraho iriya big tent ubu noneho abakiriya iyo basanze hamwe hari booked babona ahandi yango byarakemutse nk'umuntu waba ushaka gutangira business inama namugira icya mbere ni ukugira igitekerezo kandi ukabikora ubikunze buryo ukora ikintu gikunze ugikora neza ugatanga serivisi nziza umwe natanga nuko abantu bashaka kutugana ibirori ibyo ari byo byose turabyakira kandi ku biciro bitandukanye bitewe na n'ikirori ufite cyangwa event ufite twakubonera ahantu ukorera ibirori byawe kandi ugataha unezerewe kandi n'abantu bifuza kugira amafoto meza dufite ahantu henshi ho kwifotoreza kandi heza ni karibu.